dore isengesho ryo gutangira ukwezi gushya. Ukwezi gushya ni nk'urupapuro rushya Imana iguhaye. Ese uzandikaho iki? Ese uzagutangira wowe wenyine cyangwa uzagutangirana n'Imana? Banza usabe Imana ikuyobore, ikurinde kandi igusukure muri uku kwezi gushya. Dore isengesho rizabigufashamo. Reka dusenge. Mwami Imana, Data wa twese, ndakwemera kandi ndagushima. Uri Imana idahinduka. Uri Imana y'amasezerano. Uri Imana itugirira neza uko bwije n'uko bukeye. Turagushimira ko utwinjije muri uku kwezi gushya. Mwami, turagusabye ngo duhe umugisha muri uku kwezi, tujye aho ushaka ko tujya. Turagushimira kuko uri Imana itangira ndetse ikanasoza. Uri Imana ireba imbere kurusha uko twebwe tubibasha. Uduhe ubwenge bwo gufata ibyemezo bikwiriye, uduhe umutima w'ubudahemuka kandi uturinde gutandukira inzira zawe. Duhishurire umurimo wawe maze tuwukore tudacika intege. Dutunganirize inzira, duhagarare mu kuri kandi ukomeze kudusukura uko bwije n'uko bukeye. Uduhe kubona ineza yawe buri munsi w'uku kwezi, haba mu mibereho, mu muryango, mu kazi no mu murimo wawe. Uku kwezi gushya turakuguhaye, imbere yacu, hagati yacu no hejuru yacu. Izina rya Yesu Kristo, amen. Niba wizeye ko Imana izabana nawe muri uku kwezi, andika muri komenti ijambo amen. Imana iguhe umugisha.